Muraho murakoma amashyo, gira amata n'aba kuyanywa. Ikaze ku Mateka Nyarwanda. Iyi nkaba Rwigaba rwa Nkwakuza Ndabaga. Umugabo yabaye aho buke yabyara umukobwa amwita Ndabaga. Yamaze kumubyara asiga ari uruhinja aratabara. Arahaba, nuko yabona abaturutse iwabo bakababaza ngo uko umwana we angana, bakamubwira ngo amaze kuba mukuru. Abandi batabaranye nawe bagakurwa bagataha, we akaba umukuru kuko yaravutse ari umwana umwe, nawe akaba yaratabaye atarabyara umutabazi. Ndabaga akura atazi se, amaze kumenya ubwenge yiga gusimbuka no kurasa. Aho kwitoza imirimo y'abakobwa akiheta imirimo y'abahungu gusa, abandi bakabiseka batazi icyo abigirira. Ndabaga ashaka uko yazajya gucungura se mu itabaro kuko yarahamaze imyaka itabarika. Ndabaga yaragiraga inka akazishora, akazicira icyarire, akazisasira, akazikenura ku buryo bwose. Ndabaga amaze kuba inkumi ajya mu bacuzi, abasaba kumuca amabere, ati kandi nzabahemba. Amabere bayamukirizaho, bamwomoza imigiri icanye. Maze gukira abwira nyina ati ngiye gucungura data dore iki gihe cyose amaze ibwami. Ndabaga araboneza ajya gutabara. Ageze mu rugerero aboneza asanga se ntabajije, aramwibwira. Nuko bajya ahiherereye. Ndabaga abwira se ko yize imirimo y'abahungu ku buryo nta muhungu umurusha gusimbuka cyangwa ngo amurushe kwivuga cyangwa kurasa. Ejo uzazinduka utaha nzagusigarira ibwami. Buracyasa arataha. Ndabaga aba ari intwari. Ibyo yakoraga byose bikorana ku mutima w'isuku no kugira imbaraga zitangaje. Ibyo byose bigera ibwami, umwami aramushima. Biratinda baza kumenya ko Ndabaga ari umukobwa, abibwira umwami, biramutangaza cyane. Ati nta mukobwa ugira ubutware nka we. Nuko umwami ahamagaza ingabo zari mu itabaro ati nimutahe, ibintu byageze wa Ndabaga. Mbega niyo byageze u Rwanda rusigaye ruhuruza n'abagore. Umwami abaza Ndabaga inka yanyaze. Ndabaga ati ni nyinshi cyane. Umwami azimugorora zose kandi ati ugende ubwire soko yabyaye. Naho imvugo yavuye ngo ibintu byageze wa Ndabaga. Urakoze cyane kuba udukurikira. Wadutera ingabo mu bitugu usangiza abandi ibi biganiro. Nanone wadutereye igikumwe aho hasi kuri subscribe, uzajya no kuri like. Bye bye, naho ubutaha.